tugiye gukora tugiye kwiga eferi, tugiye kwiga kuri eferi kandi urabanza ukayifungura igafunguka. ino eferi yacu ni version nshyashya kabisa, ifite ni version eferi 20 studio. Umuryango muri kubibona ibintu byinshi cyane, nawe porogaramu n'ibyo byose ari byinshi kabisa, ari byinshi kabisa. noneho rero tumara kureba about fayiro yacu. Ifite ibintu bitandukanye bya fayiro. Muri fayiro tuba dufitemo muri base, muri basic, limited, muri cyangwa ndakuvuga ngo kano kantu nyine ni ibintu ushobora kuba wakwikorera uhereyeho gakeya nyine bitari empty kabisa. kaza hano opening, ushobora gushyiramo ikintu, save version n'ibintu byinshi. muri kubonamo na import na export. Import ni gushyiramo ikintu, export ni ukugisohora mu gihe warangije kugikora. nagira nko kati na copy, ndifite nk'indi feri cyangwa inkanda nagiye kubishyira, ushobora kubikopiya kandi ukabikatinga. izi ngizi ni instrument zitandukanye nyinshi. bishatse ushyiramo n'izindi more plugins, ushyiramo izindi. hano muri view ni bino bintu biba bigaragara imbere, harimo playlist, piano roll, channel back n'ibintu byinshi. tukagiramo bita option ni setting, audio setting, jingle setting, file setting. ni byinshi. audio setting uraza na settings, ushobora gukoresha primary sound, headset, nukuvuga ngo bitewe na device ukoresha ibikoresho iyo device tu. byinshi. general settings twabonaga n'ibindi. midi setting n'iyi. hano ushobora gushyiramo device, ifite keyboard iticomeka, ifite za hano nk'ubu ngubu nuko ntayiho ariko iri kubigaragara abantu. hano akaba project setting information, tuvuga about n'ubundi n'abantu bitiye kugaragaza ko about urabibona utuntu twinshi kabisa, utuntu twinshi pe. icyo bita tools, utuntu ushobora gukoresha n'ubundi urimo urakora n'ubundi umuziki. zimwe pe kakunda bikenera ko mobile nyine tugufasha kuba waripinga ugenda ritindira ugisobanukira medini. hano tuba dufitemo utuntu instrumental, utuntu twinshi, amavoice, recorder, n'izindi byinshi. muri hano naho tuba dufitemo history, partner, effect, generators, remote control, retention. hano ni plugin database, nibyo washyizemo washyizemo n'impamvu. hano iri muri partner, ukaba ukoresha partner functions, tureba n'icyo ukeneye. muri partner tuba turi muri channel app. rero muri song tuba twamaze kujya muri bita playlist. playing akantu wenda wakoze
kabisa muri kubibona, so muri kubona ko bipeyinja byagenda nyine, then babihagarika. Naho muri patina ari muri kane. Patina iyi ngiyi urabona ko nayo iri gukora, so noneho rero iyi ni record, iyi ni tempo, iyi ni metronome, iyi ni waiting, put, starting, iyi wenda ushyizemo keyboard, nagiye gutegereza ko ijyamo, iyi ngiyi ishyiraho nyine ushobora gushyiraho keyboard, so iyi ngiyi nayo countdown bakora niba n'amagiga kugatangira kurekodinga hano bend record hano ni loop recording, ari byinshi kabisa, ari byinshi. Hano ni to controller, iyi nayo check editing mode, iyi nayo ni marka scroll, iyi hose ppm, indirimbo bakundi bara mu gihome kugeza kumara amasegonda, kandi twinshi cyane kabisa. Noneho rero wenda dushobora gushyiramo ikintu hano, so wumva hano song zimeze nkaho bikorerwa mu ntara yakoze so niba byose rero tugomba kwiga ni session ya mbere. So subscribing YouTube channel ya Rebeat, hanyuma tujye tubona n'ibindi byinshi cyane, hanyuma utaha tuzakomeza tuyasanga twanda ko na Rebeat na twinshi twose tudusobanukirwa kabisa. N'abakomeza gushyigikira channel tunanezerewe kabisa, duhari ku bwanyu, murakoze cyane.